Mbahaye ikaze mwese kuri Mupenzi TV, mbahaye ikaze mwese aho muherereye hose, haba mu Rwanda ndetse no mu mahanga nzi ko munkurikiye, mbahaye ikaze. Muri aka kanya ngiye kubagezaho amakosa 7 akorwa mu gihe cyo guhaha. Amakosa 7 yo guhaha. Mbagira inama y'uburyo mutazongera kuyakora igihe mugiye guhaha, cyangwa se shopping, cyangwa se course, uko byita cyangwa se uko byitwa, cyangwa se guhaha, waba guhaha online cyangwa se guhaha wigiriye mu iduka cyangwa se muri boutique n'ahandi, mbese guhaha ukoresheje cyangwa se ukoresheje ikoranabuhanga. Byose ndabagezaho amakosa akorwa muri icyo gihe cyo guhaha, ndetse mugire n'inama z'uburyo wabyirinda cyangwa se z'uburyo wahagarika kujya ubikora niba wajya kubikora. Nahise ibintu nacyambara cyangwa se nagikoresha, nibaza impamvu ntakibikoresha. Ni ibisubizo byinshi bitandukanye, mpita numva ngize igitekerezo cyo gukora iyi video kugira ngo namwe mutazakora aya makosa, cyangwa se muhagarike kuyakora niba mwayakoraga, cyangwa se mureke gukomeza kuyakora niba mwajyaga muyakora, cyangwa se ntimuzayakore niba mutarayakora. Ndashaka ko turebera hamwe rero impamvu tuyakora, uko akorwa, mbese akorwa ate, twayareka gute, twayareka kuyakora gute. Twagiye. Inama ya mbere, kumenya guhakana igihe winjiye mu iduka. Kumenya guhakana ni ingenzi cyane igihe winjiye mu iduka. Akenshi usanga umucuruzi akumvise ukuntu ikintu iki kikubereye kijyanye n'uruhu rwawe, uba ukwiye kutagendera ku bye. N'ibyo kintu kitari muri gahunda yawe, cyangwa se utagikunze, niba ubona nta kintu bijyanye mu byo usanzwe ufite, icyo kintu wakiretse urakigurira iki? Cyangwa se mbese kitari muri gahunda y'ibyo waje guhaha uwo munsi, witinya kumubwira yuko utakigura, cyangwa se kitari muri gahunda zawe. Nk'urugero, ugiye kugura imyenda, inkweto se, usanze hari itaye ntoya kuko iyo washakaga, umucuruzi agashakashaka hose, akajya muri stock agashakisha hose, agashaka taye wifuza. Agiye muri stock, asandaje ibintu byose, asandaje ibintu byinshi cyane, ashaka taye wamusabye, akomeza kuyibura, ariko ako kumvisha ukuntu iyo taye ntoya igukwira, kuzakweduka, mbese ukumva akakumvisha uburyo izakweduka, mbese ugasanga utangiye kumva ugomba kuyigura, umugiriye impuhwe kuko byatwaye umwanya munini, byamutwaye energy nyinshi ashakisha taye wifuza, mbese ukumva sibyo. Gira imbaraga zo kumubwira ko utayigura kuko itagukwira, cyangwa se kuko ari ibara udashaka, cyangwa se kuko bitari biri muri gahunda zawe z'uwo munsi. Mbese ntugendere ku byi rwose. Inama ya kabiri, ntukagure ikintu, ureke kugura ikintu kitagukwira, cyangwa se utekereza ko kizagukwira, cyangwa se kizashyira kikagukwira. Nk'urugero, iyi kanzu ni ntoya, ubonye ikanzu ubona ni nziza, ubona nta yindi ihari, ubona ari ntoya, uravuga uti ikanzu ni ntoya ariko ndayigura kuko nteganya kuzafata regime izankwira. Cyangwa se kugura inkweto ntoya utekereza ko zizakweduka ko wenda zikunze, cyangwa se arizo zisigaye zonyine mu iduka. Ibi ndabizi ko byambayeho. Nagiye mu iduka ry'inkweto, mbona inkweto nziza cyane kandi ari ntoya, buri nini nshaka zinkwira, zifite size ya 39, kandi kuri iyo marike nambaraho 40. Noneho inkweto ndareba, ndavuga izi nkweto nta zindi zihari kuko 40 yabuze, ngura 39, nibwira ngo nizambara nka rimwe cyangwa se kabiri cyangwa se gatatu zizakweduka zizankwira. Mbese mvuga nizambara inshuro nyinshi zizakweduka zizankwira, ariko ziracyambangamiye iyo nzambaye ku buryo ntazambara ditu.
rero nazo ziri ku rutonde rw'ayo makosa yo mu guhaha nahoze mvuga. Hagarika kugura ikintu icyo ari cyo cyose uzi ko kitagukwira, ubona kitagukwira, ntiwibwire ngo kizagukwira. Bihagarike, wikigura, gura ikigukwira. Hari n'igihe ubona ikintu gifite ibara ryiza ukumva uragikunze, ariko ukibaza ikintu uzacyambarana, ukibaza ikintu kizajyana nacyo n'iryo barukunze mu byo usanzwe ufite, ugasanga ntacyo. Ugatekereza uti iki kintu ni cyiza, ukanga ukakigura uti nzashakisha icyo bizajyana tu, reka nkigure nzashakisha icyo bizajyana. Ugasanga urakiguze, uragiye urakibitse kugeza ubwo utacyambara n'umunsi n'umwe cyangwa se utanagikoresha n'umunsi n'umwe. Ibi bivuze ko udakwiye kugura ikintu icyo ari cyo cyose kitari muri gahunda, cyangwa se kitagukwira, cyangwa se mbese wumva utazahita wambara, cyangwa se icyo wabonanye umuntu kimubereye kandi utazi wowe niba nukigura uko kizakumiraho. Mudateye kimwe se, cyangwa se kuko nukigura uzakigeza mu rugo, nucyambara usange kitameze nk'uko wabitekerezaga, kuko wa muntu wenda nimuteye kimwe, cyangwa se mbese usange ntucyambaye, ugishyize hariya ntukicyambara. Mwirinde guhaha gutyo. Inama ya gatatu, kwirinda kugura ikintu utipimye. Iki ni ikintu ukwiye kwirinda, haba wigire mu iduka cyangwa se wagitumije online. Fata umwanya wawe wipime, umenye niba iki kintu uguze kigukwiriye koko, kuko nutipima ntuzagisubizayo ngo nugera mu rugo ukacyambara ukabona kitagukwira, ntuzagisubizayo ngo wacyemere. Kimwe n'igihe wakiriye komande, igihe nyine watumije online, jya uhita upima, wipima, kuko haba hari igihe cyo kubisubiza. Hari igihe bibeshya cyangwa se bakakoherereza tayo utifuza kuyo wasabye. Igihe utabyipimye rero, igihe utabirebye neza, usanga cya gihe kigucikanye ntubone uko wabisubizayo cyangwa se uko wabisubiza. Mbere yo kugura, ufata umwanya wawe wigere urebe niba bigukwira, haba umwenda ugiye kugura ku giciro icyo ari cyo cyose. Wenda ushobora kuvuga uti nguze kuri make cyane, reka ndajyana ndesera mu rugo, ndagerageza mu rugo ndebe ko binkwira. Yaba ari make yaba ari menshi, uba ugomba, niyo yaba ari taye yawe, uba ugomba kuwureba neza ukareba niba ntahariho defo, kugira ngo umenye kuguza umwenda uzahita ukoresha, uzahita wambara, cyangwa se ikindi kintu icyo ari cyo cyose uzahita ukoresha bitagutwaye izindi energy nyinshi cyangwa se n'andi mafaranga yo kugira ngo ujye kubikoresha neza kugira ngo bikumereho neza, cyangwa se inkweto cyangwa se ibintu byose. Inama ya 4, kugura ikintu kuko ugikubise amaso ukumva ugikunze gusa. Mbese wari ugikeneye se? Wari ugikeneye koko? Noneho nukigura utaje ugikeneye, kizaza gifata umwanya wawe mu bubiko gusa, muri garderobe yawe gusa, usanga ikiruzuza garderobe gusa, ntuzacyambara kuko ni ikintu waguze kitari muri gahunda, kitari mu bitekerezo, kikujemo gusa. Inama ya 5, irinde kugendera ku bigezweho gusa, kuko igihe wagendeye ku bigezweho ushobora, nk'urugero, niba wabonye bambara nk'imyenda imeze gutya kuri televiziyo, cyangwa se mu maduka yose ariyo bacuruza, cyangwa se ahantu hose aho ugeze hose usanga aribyo bigurishwa, abahise hose buri byo ubona bambaye, mbese ukumva ugomba kugura, mbese biharawe kuko ubibona ahantu hose, ukumva ko ugomba kubigura, ugomba kuba aribyo nawe uzajya ugura gusa. Yego ukwiye kugira ibigezweho, ariko ukirinda kugura byinshi. Niba hagezweho nk'urugero nk'amashakoshi matoya, udusakoshi dutoya, wenda ugure nk'ebyiri cyangwa imwe gusa, ureke kugura nyinshi cyane mu mabara yose. Usanga waguze ubwoko bwose, amabara yose,
ugasanga ufite umutuku, umukara, umweru, umuhondo, byose urabifite, kuko mu gihe runaka ushobora gusanga bitakigezweho, umwaka utaha se cyangwa ejo bundi mu kwezi gutaha ushobora gusanga bitakigezweho, usange ntukibikoresha. Gura rero nka kimwe cyangwa se tubiri gusa, kandi ureba udufite amabara ashobora kugendana n'ibintu byinshi ufite, kuko ushobora kuzagezaho ugasanga bya bintu waguze ntukibikoresha, cyangwa se ubikoresheje nk'umunsi umwe utazongera kubikoresha. Yego, isakoshi ntoya itwarika neza, ubona iri puratike, ariko ibaze ibintu ugiye gutwaramo. Tuvuge wite no ku hantu ugiye, ibyo utwaramo, mbese niba ushaka gutwara isakoshi, gutwara umutaka mu gihe cy'imvura, ugatwaramo telefone, ugatwaramo papiye mouchoir, ugatwara ibintu byinshi binyuranye, ugatwaramo dokima zawe, ugatwaramo ajenda, mbese utekereza aho ugiye, urebe n'ibyo utwaramo niba bijyana, nusanga bitari puratike mu by'ukuri byihorere. Gusa ibi bintu ni byiza yego, ariko ugomba kugura ibintu byiza kandi uzakoresha n'igihe kirekire cyangwa se n'ahantu hose. Inama ya 6, irinde kugura ibintu byose bifite marike imwe, irinde kugura muri marike imwe gusa. Niba tuvuge niba ukunda ibintu bya Chanel cyangwa se Gucci, cyangwa se ugasanga wambaye ikote rya Chanel, isakoshi ya Chanel, inkweto za Chanel, ishati ya Chanel, mbese kuva ku mutwe kugeza ku birenge byose ni Chanel. Ibi bizatuma nibyo bizajya bigutwara umwanya munini cyane mu gitondo ushakisha umwanya wo kwambara, ujya imbere ya garderobe yawe umaremo umwanya ushakisha ikintu cyiza wakwambara, kandi mu by'ukuri gushakisha ibintu wakwambara kubera iki? Kubera ko ibintu byose biri muri marike imwe, cyangwa se bigusabe uwundi mwanya n'andi mafaranga yo kujya buri gihe kujya kugura ibigezweho muri iyo marike, kuko wenda ugeze uyu munsi ugasanga ya marike ufite ushize itakigezweho, mbese ugasanga garderobe yawe itarimo ibintu, mbese ugasanga bitari mix. Kandi mu by'ukuri garderobe yawe iba igomba kuba irimo ibintu byiza ukenera, uzakoresha igihe cyinshi gitandukanye. Ugomba rero ukwiye kugura ibintu bitandukanye, ukwiye gushyira muri garderobe yawe ibintu bitandukanye, kugira ngo wirinde guta umwanya wawe imbere ya garderobe, kuko intego ya garderobe ubundi ni ukukorohereza guhitamo umwenda wambara bitakugoye, kandi irimo n'imyenda myiza itandukanye izambarwa igihe kirekire. Mbese niba rero wowe warahisemo kujya ugura marike imwe gusa, uzaba wishyizeho limite mu myambarire yawe, uzaba wishyizeho limite mu mahitamo yawe, kuko bizatuma uhora ushaka kujya kugura ibintu buri gihe muri ya marike, bigezweho muri ya marike buri gihe, usange uratakaza uratakaza amafaranga buri munsi yo guhindura garderobe. Mbese uba ugomba kutirimita mu bintu runaka. Yego wenda ukunda marike runaka, uzagura ibintu byinshi wenda ushaka muri iyo marike, ariko ugure n'izindi marike kugira ngo utishyiraho limite. Icya 7, gukora urutonde rw'ibyo ugiye kugura. Iyo wakoze urutonde rw'ibyo ugiye kugura, buri gihe ukurikiza urwo rutonde, ukirinda guhura n'abana. Wenda tuvuge ugiye guhahira hariya mu mujyi, ukubitanye n'abana hariya mu mujyi, bahita bagukurura, hano hari ibintu byiza, iki ni cyiza, iki urakigura, iki ngiki urakigura, ugasanga mbese nawe ubwawe wabuze icyo ugura n'icyo ureka, uragenda utagaguza amafaranga ukuntu ku buryo budafite gahunda, uragura n'ikintu utateganyije, uragura n'ikintu kitari ngombwa utazanakoresha. Ariko iyo ufite urutonde rwawe, iyo wakoze urutonde rwawe, ukurikiza rwa rutonde
ukagura ibintu biri ngombwa, amafaranga yawe ukaba uyakoresheje neza, umwanya wawe ukawukoresha neza, kandi noneho n'ibintu uguze bikaba ari ibintu uzakenera igihe cyose, uzakoresha igihe cyose. Aha rero video y'uyu munsi irangiriye, nizera ko uyikunze. Niba ukunze iyi video duhe like, uyisharinge, ugeze ku bantu benshi cyane, kandi niba nawe utarakora subscribe uyikore kugira ngo utazabicikwa na video n'imwe twashyize kuri Mupenzi TV. Kandi wowe wakoze subscribe no gushimira cyane ko uri muri groupe ya Mupenzi TV, kuba ureba video zose, kandi ngusaba kwibuka niba utarakora akazogera kugakora kugira ngo video nitushyiraho video nshyashya igiti kugeraho mu ba mbere. Naho utaha rero